Nyaruka nyarukirayo umumbwirire azaze ejo, utumutima wagukunze urakumbuye uzaze ejo, utamaso yakubonye abona uhise ati niwe, utamatwi yakumvise yumva uvuze ati niwe. Erega ndagukunda, erega ndagushaka, uwukunda umushaka umwifuza hafi yawe. Nyaruka nyarukirayo umwumvishe neza uti inshuti ye, uti babaza umubabarire niba wumva umukunze, utitekereza ibyishimo nagira mbonye uhageze ejo, uti nibura nubwo gusa byaba akanya gato. Erega ndagukunda, erega ndagushaka, uwukunda umushaka umwifuza hafi yawe. Nagiye nagezeyo nasanze amerewe nabi, yabyutse mbona afite intege nke, yarambwira ati nyaruka subirayo umubwira uti ntakibyuka, utahubwo watinze kuza kureba uko amerewe, uti naho umutima ntabwo wigeze ukuvaho, uwukunda aragukunda, uwukunda aragushaka, utahubwo watinze kuza kumureba. Nta kindi ntegereje ejo nzandarange kumureba, ko yankunze nanjye nkaba mukunda kandi ntegereje iki, niyumvamo ko nimubona ejo nta kindi zirirwa mvuga, amagambo yambwiye mu butumwa bwe nzagenderaho. Uwukunda aragukunda, uwukunda aragushaka, utahubwo watinze kuza kumureba. Uwukunda aragukunda, uwukunda aragushaka, utahubwo.